Yesu we holala arakoze cyane kabisa akose wura tushaka kutubyinisha umwanya utaragera dufite isone rega ariko ni kwa kundi tu ako gyo uwo waririmbi indirimbo waramuhaye n'ukuri kose eh sasa uwo yarafite isone ndavuga yamuhaye iki atamuhani iki njye na mfite byose nayo mo eh okay ariko wabyumvi yumvisha da ngaye nguko rero muri studio za Flash FM Flash TV turi kumwe na Gihozo Pacific umwe mu bahanzi kazi benshi bashimira ikimero ijwi ni byinshi muramuheruka yari yaradutitse yaragiye mu bya gukina ibindi ariko uyu munsi yagarutse mu by'umuziki hari namakuru avuga ko ngo yabari gutegura ubukwe bw'ibanga niba atanabana n'umugabo byose byagiye bivugwa turi kumwe ahangaho uyu munsi kugira ngo aze kudukura mu gihirahiro uyu munsi nge mumba bari nimuza ko mpagurutse show itarangiye ndabasiganga n'igende aze pe turetse kubeshya Gihozo umuheruka rya ripa Gihozo umuheruka ngira ngo hano muri studio za Flash FM of course na Flash bitani na Flash kumuheruka gusa kumuheruka yego Gihozo umuherutse ryanye umuheruka last week ndavuga uretse icyumweru gishize wamuherukaga ryari harikera wamuherukaga kera harikera yes kera nko mu myaka nka gihe sinka covid no last year ubwo ni 2020 ahubwo 2020 burete warambaje kagusubiza nyine ikibazo nuko ari kuguhindura ukihutira ngo oya mise ni bikaba yuko ino ndirimbo iyi ngiyi sinumwaka wizanye yes uyu mwaka mu mwaka kabisa bye okay umureba urabona yarahindutse hike umva Gihozo yarabyibushye Gihozo asa neza afite yarabyibushye ku buhanga baze kudufasha barebe Gihozo amatama none bamzi inyuma none uyu mubyibuho ko turi mu bihe bya covid abantu nta kintu bafite ni bihe byatugoye nk'abahanzi uyu mubyiho arawukomora kuki ngana twisubiriza bamuga uyu mubyibu ezifeshe zirakomoka kuki niko nishimye gusa ndishimye mfite amahoro nta kibazo na kimwe numva mfite atari yo kuyibi bihe turimo bikomereye umuntu wese nishyize mu mahoro nta kindi okay hanyuma se iki nyine ndi kureba intoki ariko si ko mbona nawe mbona wabaye icyuma cyane Hai majyo imyaka yarishize cyangwa iki cyagishize by the way ntago ari imyaka by the way nta mezi nkangahe wa promise sinza abantu yuko kabisa kana umwaka no mezi atandatu ntuye kubesha abanyarwanda pe kuko ndibuka ko dupe sindirimbo yanjye na Fireman si muri umwaka ahubwo bronze uyu kubera ko wowe wumva ashaka kukureba yumva ko aguhera ku kera wigira wijya muri ngewe none vip ni sawa ufite ubwoba ibi kure tuganire reka icyo wavuga amakuru yose urayaduha imvaho reka ubwoba wirekure mbere yo kujya ku ndirimbo Gihozo umuzi ari kwifata gutya oya araza kwerekura cyangwa sha munda harimo akantu uri gufata ukuntu kugira ngo emasiga sirasa no kwifata n'icyaha koko yifate nkuko yari asanzwe nyine reka tujye kure urabona yose uyu munsi ngo tuzanye ibintu bishyashya uretse kujya mu ndirimbo nabanza tumare yatuvane mu gihirahiro ubukwe buri kuvugwa uri gutegura mu ibanga abandi bakavuga ko waba ubana n'uwo shefu ndetse mwamaze kwimaria ukuri ni uko yagiye nta bukwe imana nta bukwe ubwo nshakira umuntu none uri kumwe nawe nk'ubwo umuntu nshakira safa mari maramatsiko abantu kuko byaravuzwe inkuru nabonye zarageye zandikwa no kuri YouTube naho nabonye ikiganiro kivuga ko ngo Gihozo yaba ari gutegura ubukwe mu buryo bw'ibanga abandi ngo Gihozo abana n'umugabo w'umunyamahanga ariko byagiye bivuga aze kufitu ako kwa umva nkureke ari ikintu yewe sinavuga ikintu ahagarara tukaje dutumira umuntu usanga amatsiko twateguye kwa hagere uhinduka ikiragi bretse gatoya njewe nihandagaza imbere y'abanyarwanda mvuga ino nkaze ahubwo warahari nabyivugire sibyo uko mbona nawe watashwe n'imbeho imbeho yese uyu jacket nambaye koko abona njye nagira imbeho nta bukwe nigize nkora nta n'umuntu tubana mbana mba mu rugo kwa mama so
Non so se si può fare niente. Basaba imbabazi koko nari maze igihe ntahari nkuko babyifuza ariko nari mfite gahunda z'amasomo nizo cyane zamfashe zatumye ntagaragara ariko ubu ngubu none bameze nkaho ndi pause nta kibazo gikomeye kigihari icyo nabizeza nuko ubu ngubu nagarutse and nashize indirimbo hanze yitwa kwa kundi indirimbo nziza wareba Hari projet nakoranye na Urban Boys so niwe watumasteringiye twahujwe na Holy Beat and aza kumpamagara nyuma kuri ino ndirimbo arambwira ko twakoranye neza before ntakuntu nakoherereza beat ukayikodinga ukongera kansubiza nka mastering so ariko urumva ko nino beat kabisa umva ko ifite ikiro wagira ngo yimasteringishe inyundo kuko bafata bakanyunda ni nabyo nyamvuga buriya iminsi iba myinshi gahe mwanumwe ubona ko Gihozo ubu nibwo sasa ari gutekereza ku bintu kuri indirimbo nk'iyi yahuriyeho aba producer bafite imbaraga yaraguhenze ariko ikibazo cyo kwangusa nge niyemera ntangara kwiyemera niri ikintu cyarabaye kintu kuko kimeze yaraguhenze cyangwa nguhenze ikintu cyose rero buriya kirahenda ikintu cyose washizemo amafaranga yawe kiba gihenze ndavuga uyigereranya n'indirimbo zahise izo wagiye ukora n'iyi ngiyi ya kubera ko urumva ko yagiye izindi mbaraga zivuye ahandi hantu hatari hafi urumva byari bifite itandukaniro arafu benshi ahubwo ubukene bubamereye nabi by'umwihariko ku bahanzi kuko nta bitaramo nta bihangano nta ki uwa mikoro se Gihozo ukora bara bakaba banebwe cyangwa bara nibo banebwe badakora uyu nguko akaba
akaba ari gutigita cyane cyangwa Imana ikaba yakumeneye makana wabona ari umugisha w'Imana haje ariko nange ari kintu ntajya numva buryo sibyo sinibaza ukuntu umuhanzi agenda akicara mu rugo akicara ategereje ngo korona ngizashira ngo abone gusohora indirimbo abo bahanzi barahari byo ndabesa akore ariko pa ugiye wishyira mu kimbo cy'abahanzi sibyo umuhanzi ubu indirimbo ya none audio ntiwayikora udafite ibihumbi ijana ahagezweho none se buretse gatoya none se video niwe ikora uri munsi ya 1 million aya mafaranga ko bari mu nzu wenda muraza kunyungana cyo kuba ari ngewe byumva nabi yo maze gukora video zinga muri muri no ku video ebyiri se gusa ebyiri ntagihozo reba n'abandi bahanzi bakiza nabo bakiza yego baramutse maze gukora video nkesha ariko se bakoze ntayo hari bitaramo bigize ko batumirwa runaka None so ngubugiye kumbaza ngo ndacakomeza buretse ubwira cyakumbaza ngo ko diplomate nta kintu aheruka buretse gatoya noneho ukibaza uti muri no covid nibwo indirimbo nyinshi ziri gusohoka none se hari ministeri igenda igafasha abantu bandi babaminaramo ikibazo nacyo kibazo nge mfite ku ruhande rwa igihozo Pacific iyi ndirimbo ihenze gutya ngengerekereje ntinjiye kuri bije yawe aho wanditse ndabona itajya munsi ya miliyoni nibura nk'eshatu amafaranga we aho ari kuyakura ni kirombe cyaturitse mu nza utuye ariko njye rero nuko nce mu ijambo ngiye gusubiza ikiba gisubizo nawe araza gusubiza ku muhanzi nk'umuhanzi kazi kuko nibyo nakubwiraga nose abandi kubakora babayakura baraye basi nabajwa ari kubaha sa abana nose hari izigamye abana bakizamu nose reka mwereke hari izigamye bari izigamye abizigamye oya abashya nibo bigaragaje muri ibi bihe unese bo uzi ibyo bakora yego da uzi ibyo bakora benshi bwo nako bakiri mu rugo kwa papa mama none se niba bari mu rugo we ibabo covid ntabwo abagezeho wari izigamye of course ni disutiziga ariko mwere kintu kimwe harabahanzi bamwe bazi ngo bazaryama bategereje za concert zo mu bubari imana niko bari babize ku imana bameneramo cyangwa ku imana ubwo saga byaranze ariko ibitaramo byatangiye yatangeze ntabwo wabonye bagiye gura mu gitaramo kimwe mu Rwanda se n'abandi wabonye bagiye Burundi naye oya bibundi ho nyine gusohoka hanze byo baragira bagakubita ntari kuko nabonye zari gaya nguko nabonye nibitekerezo byaje ari byinshi nk'uyu ngo yazite mwiriwe nitwa Ntihemuka Eham ati bakunze kwita kazungu ariko ku kibazo kijyanye na gihozo uwo mugabo muvuga nawe ngo nawe ngo ntawe nzi kandi kenshi mba ndi hafi cyane nawe ni inshuti zose nazisuhuje uyu ngo ya makuru ntayazi ya wa mugabo ariko ngo abakuri hafi cyane ngo muri kumwe igihe kinini ngo yitwa kazungu ariko giho hari ikintu gikunze kugaragara mu bahanzi bagatangira babaza uti buse bimeze gute mu rukundo bimeze gute ati apire kare kana kamura batere kare kare kizuri ndatire da kare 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 barabeshye ejo bundi pare nyuma amezi ane ubukwe bwarangiye cyane ntabwo umuntu uzawugwa ariko Tony Unique narabyarawe nabuze mbyumva bronze ari kubyivugisha ukuntu wego ni byangwa ngo ntago bizamuba reka dutegereze ture uyu nawe ati bonjour gra ewa nandishimye cyane kuba gihozo Pacific yaje muri Celebs magazine mu musuze kandi kuhaje kuri we tu muri inyuma ati ntari wenyine namubwira ngo you will never walk alone thank you yitwa cyiza DJ Marika ari Rubavu Rubavu nibyo rero dukomeje nandi makuru anyuranye nibyo turi kumwe na Pacific Gihozo waboye indirimbo ye ni kwa kundi yabaye ni kwa kundi imyambaro yabaye ni kwa kundi mu rugo abana bari kubwira ababyeyi ni kwa kundi papa atahazanye umugati atisheri ni kwa kundi ibintu byabaye ni kwa kundi umva bros mugaba hamagara hani we nyine umugore we hani isuta nze kuzanira iki se Hani ni kwa kundi. Ubigenze kwa. Ni kwa kundi. Ni kwa kundi hashtag. My god. Ibipizi ni kwa kundi. Impiri mu nzira igiye kuza. Vuba ngaha ya kwa kundi. Yanditse kwa kundi. Cyane. Gaya ngoko mu yandi makuru ahari mwabonye ko twababwiraga ku nkuru nziza tunamwifuriza gusubirayo nta mahwa, nta wundi ni platini. Nemeye platini. Ya nabonye. Na ni mushuti wanje ndamwifurije kongs. Nanone ndacyazi mwifuriza ni byiza kugira umwana kugira kuko ni umugisha so twishimiye ko twabaye abatanti rero umugo gusa wabaye umunyamakuru sasa uraza no kwipromotinga wivugiye ni nkuru mvu sasa I don't know tsigara utumye uri umunyamakuru platini kwibaruka nyuma y'amezi ane arushinze
numugore w'umugore yitwa Aime. Yes, Aime. Urabivuga iki kubanzi? Nyuma y'ameza nini cyangwa ameza atatu niba bamwe n'abamwe si bose ariko. Abahanzi rero, abahanzi nabo n'abantu. N'abahanzi kazi by the way. Abahanzi n'abahanzi kazi nabo n'abantu nk'abandi. Accident zishobora kuba ku muntu wari wese n'undi nawe zabo. Byaje se nabyanga byaje nagunaje n'ese bya biza gute nagubwo ntago bizi ko biri bube bira bintu rero nabonye nta muntu wiplaninga biriza nato kandi iyo byaje ngiye mbifata nk'umugisha umwana n'umugisha n'ese twe ko twavutse ntukagarukira umuntu uzima ngo bivuze gutyo bese nibyo umwana bazi icyo nagiye kuvuga aravuze ngo bya n'umugisha kuko aho kugira ngo ubone byabaye utangiye kwikavari uretse gatoya aho kugira ngo ubone byabaye uje kujana hahandi kwa docteur ngo ngova none se uje kwa docteur mu buhe buryo ibi ngi biturana bihuza n'ikintu kijyanye na avance iri hano muri cyane muri showbiz nyarwanda pa hari benshi banyibutsaga bagiye bakora ubukwe nyuma ya meza uya bena nk'abaheruka n'excuse nawe excuse n'umuze ndamuze awe nyuma ya meza nyuma ya meza wibarutse wambwiraga na Tom natumwe nawe ngira ngo na nyuma y'amezi nawe yari yaribarutse cyangwa amezi gutera Knowless even kuko iyo nkuru ninge wayikoze icyo gihe nawe nuko uko byagenze ese ubundi umujyanye ugasanga nta byara nibwo wakishima umujyanye ugasanga nta byara nibwo wabyishimira bahita test rapide iriya ni test kubanza kumenya ko ugaterera ukagafata ubanza kumenya ko bizakunda ukanza ukamenya ko nuza ubanza kumukamenya ko nuza Adobe recording neza ayema iyi shaitwani se nage shaitwani ariko umwana n'umugisha ntabwo sinazi uwo mugisha ahubwo kubanza kumenya ko hari ahantu hazera akunda ubu bronze ntabana afite hano hanze dukora iperereza oya telefone niyo umuntu ubisha nyamara umuntu uzi ko bronze afite oya nazuhamagara tubwire ntibiza nigera sinzigera nshaka narabanje kubyara kandi wa mugabo kutari imana ngo umupanga kandi wamugaye kandi imana igendana n'abantu bayuba iyo nkuru nje uzaje gukora nibi na cyangwa karimo sha harimo kandi yewe kandi narimo nakishimye kuko ku mwana n'umugisha utarakora ubukwe ntacyo bitwaye ubukwe si nibiki uratumva ubukwe ni imihango yes twese yego tubaga planning aho amezi cyane dukora gashya amezi cyenda cyaje agaye gukorera turacyari kuri ya ndirimbo yawe uti indirimbo ubu ngubu abantu barayibona bate umwihari kuri muri indirimbo nuwuhe umwihariko w'indirimbo nuko ari indirimbo nziza yego yakozweho n'abantu bafite izina kandi rikomeye hanyuma aho bayisanga ni kuri channel yanjye Gihozo Pacific bibuke gukora subscribe sharing comment byose ariyo ngani kuri comments rero murakubwira ngo iki yaba kuri Instagram yaba kuri buza nkose mpere ku yawe ahubwo gahunda ni kwa kundi oya ni kwa kundi abantu bayikunze bari kukumpa comment cyangwa se feedback nziza bambwiye ko indirimbo nziza ikoze neza so bakomeze bayikunde nicyo kintu nakifuza okay hanyuma ari message dari yego nkuyu ngo yagize ati nitwa Jean Paul ndibwira mvura ati mu gitega nshaka indirimbo ya Tom Cruise ivuga ngo iyo nakunze sinjya njarajara ati ndayitura umukunzi wanjye ati muyihereze na Gihozo uwo mukunzi we yitwa Ange Umuhoza Ange ngo ari uri rusororo ngo ariko ndanayitura Gihozo Pacific rusororo arayitura mu rusororo ari mirimbi nani very enchant yaje kuba abaye ngo mutipe yize ko magara undi nijoro yego mbe ya covid nyine umusaza nguri he ati ndi rusororo oya
yabajije wira telefone yabaza undi ati amubaza nguri hehe amubwira ndi anga yambwiye ngari remere ngo fata moto nsare gusororo ngo he mu muzi waje so amubaza ku telefone waje gusororo ntagari mwirinde si sa haratuye gusororo aba ama hoteli aba ama ya narahageze narabibonye ariko urumva ari ukuntu twamenyereye umuntu akubwiye ngo nsanga irusororo hari kundi kunita mu ngo ni nka mbere y'umuntu akubwira ngo nsanga mu migina cyangwa ngo nsanga indera cyangwa matinti umwareka twakire na telefone rero turi kumwe na Pacifique Gihozo yazanye indirimbo yitwa ni kwa kundi wumvise ko yavuguruje amakuru avuga ko ngo yaba abana n'umugabo mu buryo bw'ibanga byabivuguruje telefone niyo ni 0785532289 ganira na Pacifique Gihozo no kuri WhatsApp turahari ariko giho hari umuntu ku message umbwiye ngo nubwo witonze ariko ngo ugira blag ngo abasekeje ugatoye bamwita yes ngajya agira blag sunda basa kandi umuntu pare shaka ka blag kapsa twakirira umuntu Hello Flash Hello ok ngira ngo ntaga afite kimizo yo kuvuga aha ugibira black je nega no ka plage tu ni bora rego ndo nimuguma mu kuko baba bakura baba suna ka na uri ruran aga nge bo bisabye ariko ni message irahanga okay agastori numvishe ngo ari Joriji Bennett yarari muri classe hanyuma umwarimu araza aramubwira ati baguhaye umufuka w'ubwenge n'umufuka w'amafaranga wahitamo iki Joriji aratekereza ati nafata umufuka urimo amafaranga umwarimu aramubwira ati nyamara ngendi wowe nakifatira urimo ubwenge none se nakugira ne ko wese afata icyo adafite ubwo bivuze ko umwarimu nabwenge Yaramurashe. Ugire buri wese ahitamo icyo adafite. Nubwo wowe umwarimu ntabwenge afite. Kandi ari umwigisha. Uvuga izina ry'uwo mwarimu reka turireke. Hanyuma twakire na telefone rero 0785532289. Hello. 0785532289. Tubahaye ikaze turi kubi na Gihozo Pacific. Hello. Hello. Yego, mwiriwe neza. Mwiriwe neza. Yego. Ganira na Gihozo Pacific. Wongeze nijwi maze. Gihozo turabikoze cyane. Turamukunda. Ninde umusuhuje? Merci, ninde bakunda. Ninde umusuhuje aherereye? Miradukunda aherereye i Nyanza. Aherereye i Nyanza. Nyanza Kicukiro, i Nyanza mu Majyepfo. Nyanza mu Majyepfo, ndamukunda. Ndagukunda cyane. Merci nayo ndagukunda. Nindirimbo yose turazikunda kandi yambaye neza arasa neza. Ngamunirimba indirimbo ye nk'imwe baje twumve koko nibyo tubwira ko ari ukuri. Eh? Ndirimba indirimbo ye imwe uzi. Tuzo nari pak turamwemera byatanze. Nanjye nagusuhuje nari nkubaje ngo ndirimba indirimbo imwe ya Gihozo twumve ko yagiye yahise agenda ati turamukunda cyane iyi ndirimbo nk'abantu nk'abangaye wayitura ndayitura abanyarwanda bose muri rusange nkayitura abantu bakundana bashaka kutwemeza nkanayitura umutipe hano wa Nerese Lili Park hanyuma ishimisha abantu bose muri rusange nta wihariye runaka nanyitura ndayitura abantu bose wapi winjiye mu gipangu kuri muri antebe ndanayitura mama wanjye ati uwo mukobwa yize ku nyundo se ni ikibazo ati Gihozo Pacific afite rebo abarizwamo ni Yves Berthe nawe ntago nigeze niga ku nyondo lebo narayigeze ariko ubu ngubu nta Kickass Music ubundi hari ahantu no kuvayo ntabwo abantu bamenye ibyo ari byo nuko impamvu batabimenye nuko yari ariko tutigeze twifuza kubivugaho haba ku ruhande rwanjye cyangwa ku ruhande rwabo barakugomeye se
kungomera ni gute nyine barakugoye kwa eh nta ntago ndumwana mpora mbivuga ushobora kwikura ku mata mbibona hari ibintu bimwe na bimwe tutumvikanyeho biba ngombwa ko nsezera ariko ni inshuti zanjye turahura turasangira nta kibazo na kimwe dufitanye bakwiyenzaga ntago banyenzaga ni ibintu nyine tutumvikanyeho ya muri business ariko byo gihozo hagati ya Dani Vumbi na Mico the Best ubona bitari bigoye baje mo ntakirimo no we wabanze ni nje wayifunguye okay birangira ugiye okay iri telefone ngira ngo telefone ngayibyire alo okay agiye message nangere ivuga ati gihozo komerezaho ngaho gusa ntuzongere kubura nkuko rero babigenje ubushize turagusaba yuko wajye duhora mu maso buri munsi buri munsi I promise. Akandi undi message yitwa iturutse kwa izina ryawe kidwa. Hello, yego, mirwe neza. Mirwe neza. Yego. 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 Eske ko kwa abakobwa gusa kwifuriza ari wa batipe menya basigiye bitinya muri misa batipe barahonda yes, byatari barahondaga wagiye mena dufite mwe ni te ko yiriwe mu rwego wowe bamamagara inda yabagurira undabizi murimo baraya kuvuga ati musa urumva bahamagara kuri yaya ndahamagaza iki bazi bazinyabagurira bazinyabagurira urabaremera ndabaremera kabisa Mugira bari mutipe muremere nona. Sha mumbwire. Mumbwire kabisa. 0788. Utambwire ya bari. Utambwire ya. Aha. Ana mujakiga. Ugo ushaka ko bamuremera nahamagara cyangwa reza message kuri WhatsApp tayibona. Gihoza muremere. Atwakiriye nk'indi telefone imwe gusa nabonye nabandi bamaze kuhagera turi kumwe na Pacific Gihozo. Hello. Hello. Yego, mwiriwe neza. Aisas. Mwiriwe. Yego. Bakuremere cyangwa ushakubwa na Gihozo. Mwiriwe. Mwiriwe neza. Gihozo kabisa Gihozo ya dutwitse. Sha ni Gihozo kabisa. Nago abinkora. Ya dutwitse kabisa ariko irandirimbo. Yego. Iri yandirimbo. Ni kwa kundi ndirimbo kabisa imeze neza ariko nawe naga ari kwirekura ngo batubwire imigani migamba afite kubera ko aragenda akabura ntago bizongera ntago bizongera akabura akamara iminsi adasohora indirimbo ariko turamukunda akirema akagufu kandi ahore kuri ritime kabisa imeze neza hano ni umukobwa mwiza afite ijwi ryiza ariko nago yirekura nanone kwirekura nana bayifashe cyane wa mugani niba mu ndari bakana tubwire okay wakoze cyane shuti yacu ahubwo ndabona nzagaruka nakabona gukunda bronze kabisa musaza nawe njye ndajya mbabariza turakwemera kabisa Celebs Magazine ndabasubije hese asante sara musaza aboretse umuntu aho ngo ndamwemera Gihozo byatari ngo ariko nandemere hi nawe uyu nawe ati hey guys Gihozo turamukunda nandemere kwakunda kwona ni kwakunda pa hanyuma jo bamugani tubuhora je imigabo ni migambi cyane imigore ni migambi imigabo ni migambi ya nisa sumva ko comments z'abantu uragenda ukabura Na promisinze kandi ntago nzica amasezerano nabahaye ntago bizongera kubaho kandi mumbabarire ko nabatindije ako ntago bizongera kandi mbitwambiye kwakundi oya yayinde mumba muzambabarire okay kubita kapere byiri muzambabarire nani kwakundi arafu tuguhe Zambabarire nagusabye zambabarire ndibuka ko ari wowe rutugunaririragaho
nzirikana kw'ibiganza byawe aribyo byahanaguraga marira yanjye wamaye umunyenga w'urukundo ndanyurwa ubu buzima mutaburimo sinanyurwa muri zahabu zanjye ndabakunda yindi kwa kundi nyine wikubita muwambaye izamura nyine kundi nyine tukubore nawe tube kwa kundi do it how you doing tube kwa kundi ta